Fasha. Bite? Nyoko yagiye? Yagiye gusenga. Uragiye urarangije kujya? Ayiwe, hano ngo urangije akazi. Yagiye gusenga ntaraza? Ntaraza. Nzanira ibyo kurya njye ndashonje. Nari. Wari nakubwiye unzanire ibyo kurya, tegurira njye wa musazi. Nabimaze. Wabimaze nakubwiye unzanire ibyo kurya njye. Wabimaze kandi nakubwiye uzane ibyawe. Ibyo nyoko yateguriye biri. Byose nabiriye. Wari ibyo yateguriye? Narakumva inzara. Wari ko wumva inzara, wari ibyo nyoko yateguriye sha. Ni umugore wawe? Ni nyoko ntabwo ari umugore wawe, ni umugore wanje aba yabinteguriye, si we yateguriye. Kubera ko ugira inda mbi wewe gutyo. None ubwo ngubwo nje mvuye ku kazi ndagikisha. Numva inzara. Ngiye kuzakwirukana we na nyoko mu amafuti muri mu kugira muri iyi nzu jewe. Uku none kurambwira ngo wabimaze nje ndagike. Ndagike. None nanumva inzara. Ngiye kuzakwirukana muri iyi nzu jewe atari kure iri. Nzabirukana we na nyoko muri iyi nzu. Urumva? Ngiye kuzabirukana. Ntabwo nzoga paha. Sha ndakubwiye. Genda ushake nyoko. Genda ushake nyoko yangiye kurumva. Muntekera Rusizi. Sinzosubira kuja ku kazi ngo nzombahahira. Nimumara ngo ari mwe mumare zo kurya. Abasazi gusa.